Umwana. Ese ko uhagaze aho twe tugiye, bigenze bite? Eh? Kutaza ngo tugende aho twari tugiye? Ntaho njya. Kubera iki se? Habaye iki? Habaye iki? Ntaho njya. Nyine habaye iki kugira ngo Ntacyabaye. aho twari tugiye? Nta cyabaye. None kutaza ngo tugende? Ufate ko ntaho njya. Reba ahantu amasaha amaze kugera. Irayareba undi se wijyanye ntacyo na wabi. Basi se nkore iki kugira ngo basi tugende? Ninde wakubwiye ngo ugire icyo ukora? None se urashaka iki basi? Ntacyo nshaka. Kari wari kunyinjiza muri kiriya gipangu, ubu njyewe urabona ndinjiramo gute ariwe nari kwinjirira? Uranyinjiraho se? Njyewe ndi irangamuntu cyangwa urabona ndi nuza karite ruje? Oya, simvuze kuri irangamuntu, ariko ese ntabwo uzi ko bibaho ko umuntu yinjirira ku wundi bitewe n'ukuntu bamuzi? None jyana, njyewe ntabwo nzi aho nari ngiye, ndahageze dore ngaho. Ariko si ibyo bintu ubu nkoze ntabwo ari sawa. Ntabwo ari sawa kuri wowe, ariko kuri njyewe ni sawa, kuko aho nari ngiye dore ngaha ndahageze. Cy'abasore b'i Kigali mbakundira we. Dukunda. Nubwo uri murumuna wanjye, ariko umagiye amabiswi, amaji, ndakuguriye amabombo, ngo tugiye kujyana kureba umukobwa none. Dore ngaha hariya ku iriya nzu y'umweru, ihute ubabwire ko ari Sipe ukohereje. Muvandi, wamfashije tukajyana, wewe barakuzi, njye Oya. nta muntu nzi ubwo Nyine ubabwire ngo ni Sipe ukohereje, bahita bavuga ati: "Eh, ni wa muhungu wacu, wowe genda ntaribi", barahita bakwinjira. Ariko se tubwizanyije ukuri, uyobeye ibirura bibamo hariya hepfo koko? Oya, njyewe aho nari ngiye ndahageze, ariko wowe genda uvuge ko ari Sipe ukohereje, barakureka winjira. Si ubwo wabinkorara? Ndabigukora kangahe byabaye? Ah, wabona ari sitoro uri kwitereza, ni joke, wabona tugiye kujyayo. Mbese koko urakomeje? Ndakomeje, ndakomeza kangahe? Muhungu wa data wanyu, mvise ukumva ibyo ndi kukubwira. Ese ubu nabikubwiraga nakeneye kujya kumureba koko? Ngiri inzu, ndabikubwira kangahe? Uragira ngo mvuge inshuro 800? Sipe, reka nkubwire, Janine urabizi ndamukunda, simukunda? Uramukunda, turabizi, ntawe utabizi. Ari cyangwa nawe uramukunda ukaba wafuye? Bwiza ukuri, bwira ngo uramukunda mukurekere, sinzongere no kumwirukankaho, ubundi ujye wijyana ujye Wasanga ujyayo. nanamukunda, ubu insomyemo. Ah, si ngaho. Ha, nabikubwiye. Njye nakubwiye ngo dore ngiri inzu y'umweru, genda uvuga ati ni Sipe, nta kindi nongera kuvugana nawe, ibyo nakubwiye birahagije. Ariko si iriya nzu ubwo iriya nzu cyakoze wenda kubera wewe wenda musanzwe mucata muziranye, wenda ntarebi weho bakumva, ariko ngewe nkomanzi urabizi ibirura ni ukuza byirukanka bihita bisamira hejuru. Ndavuze ati ndakwiyamye, ndakwiyamye, dore ngiri inzu, nimba udakeneye kujyayo ca hano dutahe, sibyo? Ka basi katwumvikana, urajya ujombamo rimwe, njombamo kabiri, ujomborora njombamo. Ujomba hehe mabere ya nyoko? Wako nari ngiye kumugutereta, wari ugiye kujomba, ujomba he ku manyoko? None se ntago watereta wowe umuntu mugatetana umwaka umwe, imyaka 2, ubwo ibyo bintu urumva bishoboka? Waba utaramwemeza? Mwemeza, wemeza? Njyewe twavuganye ko ngomba kujya kumuguteretera, ibyo byo kujomba ujomborora ntabwo twabivuganye, urumva? Ariko nabyo byari biri muri purani. Yego, korani. Wenda ikosa nakoze nuko nabikubwiye, ariko njye narindi kubitekereza, nari mbifite muri purani. Ibyo byo kujomba ujomborora wongera ujomborora, ibyo ngibyo kosa Mariyana. Wamfashije akomeye, kuki utari kunyuma? Nijyane, nimba ugiye kujomba ujomborora ijyane, ntabwo mari aho nari ngeze nahageze. Gusa uyu muhungu, ariko abahungu b'i Kigali ntabwo mushobotse, ntabwo mushobotse. Wowe uwahe? Okay, ndabyemera, nanjye ndi uw'i Kigali. Ariko se kuki tutumvikana? Kuki tutumvikana? Ntabwo tuva mu ndimi. Tuva mu ndimi, ariko ibyo byo kujombora ujombamo ntabwo twabivugana. Reka, kariya akanyama kararyoha. Ngeze habe muhu, reka nkubwire, ibyo byo kujomba ujye ujomba muri bene banyu ba nyoko, ureke kujomba abana ba Fanta, ba Feliciyani, urumva? Sipe jomba abana ba mama. Ubajomba ni Sureba ibintu nkoreye, sureba ibintu nkoreye, ariko uzabyicuza bidatinze, uzabyicuza. Jomba muri bene ba sipe. Ndagiye, ariko n'ubutaha n'uwamugiye. Genda, genda, wenda Feliciyani yagufata sha. Ah, boss wacu, bimeze bite se? Eh? Bimeze bite? Ngo boss iki? Makuru yanyu. Ngo boss wande? Uvuze ngo iki? Wanjye. Aha. Nyine umva. Eh. Akuzure. Ngo boss wande? Umva nyine twumvikane. Umukozi wo mu rugo mbaye boss ne. Umva icyo Boss wande? Umva icyo muhagarikiye, reka ko Oh, iki mbwira nare. Ko nagira ngo ndangire kwa Janine, umukobwa wa Fandi utuye mw'izi karitsiye. Ndi mbonyemo map. Urarebye ubona mu bantu bose mwahuye muri uyu muhanda uti map uhagarara hano umbwire kwa Fandi. Ndi map se? Ariko nakurebye. Janine ndi umukobwa. Ndi iki? Uri umuhungu. None wanditse wagiye guhiga Janine wawe. Ariko ndakurebye mbona usa nk'abakomisiyoneri, nagira ngo ndangire. Eh. Uranga iki? Uranga indaya? Uranga amazu? Uranga iki? Nagira ngo ndangire. Igipangu cya Fandi. Ndungukira he mu kukurangira? Ndagira ngo ndangire umukobwa. Ndungukira he? Siko numva uri kuvugana umushinga. Nawe uvugana usura amagarika. Uzi iyo ngiye uranze? Turaziranye. Nitwa, oya, nitwa ndese? Nitwa nde? Ntago nkuzi, ariko Reka icyo mpagarika utanze mwana wagiye ubaha abantu. Wimpagarika niba ndi kugenda ukaba unshaka, hagarara umbwire uti weho uyu munsi Gahanga turahurira ahangaha, uhagarare ndagushaka, ubanze uneguze mve mu rugo mbizi. Ariko se turagenda ukahita umpagarika, ndi kugenda ngiye iyo ngiye suza aho ngiye urampagaritse. Witwa Gahanga se? Iki? Witwa Gahanga. None nitwa nde? Uhagarika n'uwo utazi. Nitwa Gahanga se? Ariko dufite n'agahanga kakuze. Umvishije akamenyero kawe. Okay, Oya. reka twumvikane, reka Oya, twumvikane. ntabwo ndeka sindi icyapa. Boss Oya, wanjye, nyine boss wawe. wanjye, boss wanjye. Boss wawe, uzi icyo nkora? Izi ntoki uzi icyo zikora? Koza ibyombo. Iki? Koza ibyombo. Reka twumvikane. Nteze yombi, twumvikane iki? Watangiye. Hari ikibanza turi, hari isambu turi gupfa ngo turumvikana ijye mu mazina yawe cyangwa ijye mu yanjye, turumvikane iki? Ndagira ngo twumvikane, undangire ahantu bita nzi ko hari umukobwa ubyibushye ufite nyashi witwa Janine. No mu rugo arahaba, mama nawe afite nyashi. Gusa ngiye nshaka mama wawe, ko nakubwiye ko nshaka Janine. Mama nawe ni umukobwa. Ariko ntabwo yitwa Janine. Yitwa mama. Njye rero ndashaka Janine. Iki? Kandi Janine. Genda umushake, nsa kuje kumushaka, ndeka nanjye ngiye. Nyine nagira ngo undangire niba waba uhazi mw'izi karitsiye, bambwiye ko ariho atuye. Ntago mazi rero, genda ugumye umuhige, njye ntaho nzi. Sibyo? Sibyumvikana? Ushaka Janine, si ushaka mama, si ushaka data, si unshaka. Jya gushaka Janine. Umukobwa wa Fande. Sindi uwa Fande bro. Abantu Njye b'i nkora Kigali mwabayeho. nkora akazi ko mu rugo, sinziranye n'umukobwa wa Fande. Abantu b'i Ngagenda nyine ab'i Kigali tu, uri uwo mu ntara agenda tu. Ukajya uhagarika abantu b'i Kigali. Nyuma muri Kigali mwabaye mute? Kuki umenyera? Kuki umenyera uramagaye kurangira? Kandi sha reka mbabwire. Kuki umenyera mwana? Niba ushaka indaya ndayikurangira, niba atari iyo ushaka mwa ntago ndimo. Ntabwo rero nshaka Janine, nabikubwiye. Sindi Janine. Niba ushaka indaya turi kumwe, niba ushaka ibiryo byasigaye mu rugo it's okay, ndagenda mbigwa, ariko niba atari byo reka ngiyo ngiye. Ntabwo nshonje, nshaka Janine. Nyine genda umushake tu. Njye mba ndi mu rugo mu gipangu, sinjya amasohoka n'abantu bahanze, sibyo? Utajya nanze kugufasha, simuzi, sinzi icyo ushaka. Janine simuzi. Niba atari njye ushaka, niba udashaka ibiryo reka nigendere. Njye nshaka Janine ariko. Nyine genda umushake, tunakuje kumushaka. Niba ushaka indaya it's okay, ibiryo it's okay. Ikindi kintu nakurangira, amazi yo kunywa, it's okay, koga, it's Amazi okay. nayo nshaka. Ngandeka. Ariko n'indayo yemaye ntabwo nayanga, nta muntu None nta mbonyemo indaya se? Ntabwo nayo nsindi n'indaya, sindinda mbonyemo indaya, ndeka ngende iyo wari ugiye. Wari umbwiye ko uzi Ndi umukomisiyoneri, so mbonyemo icyapa. Ariko wambwiye ko uzizi. Nzizi hehe? Njye ari abantu bahanze? Niba uyishaka, it's okay, mbwira nkurangire ko ntabwo nzi. Ndayishaka nawe. Shaka iki? Indaya. Iki? Ndayishaka. Kuguma ahangaha iki? Ndayishaka. Kuguma he? Hano. Ndagusanga ahangaha. Eh. Uri kumva? Ntabwo. Uramangaye mbere na mbere, ubundi ndagushaka. Witwa nde? Ushaka uwitwa nde? Uranzanira witwa nde? Wabona witwa Mukamana, guma ahangaha. Oya. Guma, oya, gumaho utavo. Ntabwo mava, ariko nawe ntutinde. Oya, utagira ute? Ntabwo mava, ariko nawe utatinda, kuko nshaka kucyoza aha, ntutinde. Utavaho, ndaje. Utarenga ahangaha, utagize ute? Utarenga ahangaha. Naharenga mu bike se shaka du? Umva, wanze amafaranga. Numva iki? Nanga Wanze amafaranga wa mukobwa, utarenga ahangaha. Umwanzi w'amafaranga. Umukobwa si wumva se? Ngo Nguyemo umuki? neza. Umukobwa. Ariko abahungu b'iki gihe mwabaye. Isura yanze. Nakubwiye ngo ntabwo ndi umwanzi w'aya mafaranga, ariko Umuntu araguha menshi, nanjye aramaha ayanjye. Ariko Si si wowe gusa, nanjye arampa. Mbonyeho umukobwa. None nkubonyemo iki? Uri iki? Banza ujye gukara mu maso nyabuneka. Uri iki se? Si uko musigaye mubyuka mukaza murota. Uri iki se? Ndi Tuvuge ko umuhungu nyaburo. Iki? Ndi umuhungu bro. Ngo iki? Ndi umuhungu. Ngo uvuga uko vuga numve. Akavuga dahiga, igihe nahereye mvuga ntabwo wanyumva. Wanze amafaranga, mwana. Ntabwo nakubwiye ko nayumva, ahubwo wowe uri hehe? Banza ibitekerezo Ntabwo uri byawe umukobwa? byagiye kure. Ntabwo uri umukobwa? Yego. Ntabwo uri Ntabwo njye ndi umukobwa? umukobwa. N'igihe tumaranye ahangaha nzi ngo ngava imbere y'amari kurema umukobwa nta mari kurema. Genda, genda n'amafaranga wabona, genda. Genda ngenda. Numvishemo amafaranga ngo none ngo ngende. None niba utari umukobwa ushaka amafaranga mu bice, amafaranga nyefe hari n'ay'umukobwa w'indaya, uri indaya. Ariko dufite uko twabigenza. Tubigenze Amafaranga ute? rega umuntu aba yakeneye Tubigenze buri ute? gihe. Tubigenze ute? Baragutera inyuma. Ubwo- Twagiye, tugende. Wowe Bagutera inyuma, baraguha angahe? Njye barampa angahe? Ahubwo bari gutanga angahe? Umutinganyi se sha? Ntabwo ndi umutinganyi, ariko amafaranga ntayajya. None se niba utari umutinganyi, amafaranga urumva wayabona gute? Gusuguza nta nabawe da, ukuntu abatinganyi babayeho neza. Wagira ute? Nta nabawe. Wagira ute? Nabawe ukuntu Tugende. abatinganyi babayeho neza. Wowe. Bose unegera gahunda, ngashyira hano, reka ushyira hano. Kiri hano iki? Ahari hafashe intoki zawe, washyira amafaranga yawe, ngende icyo washakaga. Iki, shyira hano amafaranga yanjye. Warasanye. Namuzanye wantumye iki? Cyakoze Shyira hano. abakomisiyoneri baragwiye. Shyira hano se, hindukira de, hindukira. Bari bagutumye iki? Njyewe nagutumye indaya, nagutumye indaya, ntabwo nagutumye umugabo. Uyu ni umugabo. Mbese indaya z'abagabo zisigaye zibaho? Hari ubwanwa Ayo afite. mafaranga ari he se? Ubwo ayo mafaranga ari he? Hari ubwanwa afite. Shyira hano. Amafaranga ari Uramwanze se? Uranzanira abagabo ngo unzanire indaya wowe. Uyu ni uradaha amafaranga se? Uyu nguyu ni boss, shyira hano ayanjye, usigane Amafaranga, indaya boss. yamuvugana. Azana amafaranga, azana amafaranga. Mujyana nawe ujye umwirongorera wawe.